mwiza kuri mwese mukurikiye BTN TV uyu ni umwanyamakuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira umuturage yitwa Nibagwire Jean haratabariza umwana we wavukanye akabyimba ku mutima umurenge wa Byimana umugabo witwa Hagenimana Vincent w'imyaka 33 y'amavuko yatemye abantu batatu ngo barimo na nyirabukwe ni ibintu by'amakimbirane ngo arari hagati yabo mu miryango nicyo ngo yabahora cyaje kurangira uwo muntu wakoze amabara nyine yiyahuriye muri uriya munara wa hariya haruguru mwabonye Naho ibibazo by'amakimbirane mu karere ka Kamonyi haterwa n'imitungo bikomeje gufata indi ntera nyuma yaho umugore n'umugabo barwanye ku manywa y'ihangu bapfuma imitungo yabyukiye hano yaturutse ku butaka yekanga bimari Providence sangiye na niyo nkunda Vedaste umugabo wanjye w'isezerano kwasezeranye ivanga mutungo rusange ubwo butaka bukaba butubaruyeho ijana ku ijana niho haturutse amakimbirane kuko niyo nkunda Vedaste afata ubwo butaka akagenda bugurishaho ntabizi Ekatwe kaze makuru yacu ku buryo burambuye mugiye kugezweho nange Marie Paul Nyunguru ndetse na Yves Iradukunda ugiye kumfasha ku buhanga bw'ibyuma bitoka amakuru ushobora kwakurikirana ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube aho tuba turi live amakuru yacu rero ku buryo burambuye reka tuyahere ku bwo hasozwaga ibizamini bya leta bisoza amashuri abanza aho umugenzi wacu aganira namwe banyeshuri biga bakoreye kuri site ya groupe scolaire Nyarubuye aho batangaje ko ibizamini byari biboroheye umuyange Jean Baptiste Mukanyamuneza gaherekejwe n'inseko niko bamwe mu banyeshuri basozaga ibizamini bya leta bisoza amashuri abanza basohokaga bagaragaza ndetse bakanavuga ko ibizamini babikoze neza dore ko banemezaga ko byari byoroshye ibizamini twabitangiye neza kandi binasoje neza amazina yanje ni mwebaze Benoni nk'ibisanzwe nishimiye ko mushoje ibizamini ibizamini byari bimeze gute muri rusange ibizamini byari byoroshye cyane bitewe nuko twize Uko tubiteganya twese tuzatsinda. Imibare yari yoroshye cyane science na English umunsi yari amazi cyane. Gusa nanone muri aya masomo bakoze hari isomo rimwe bakomeje gushyira mu majwi bavuga ko ngujya bakomereye kurusha yandi. Exams zoroshye bya bitizami cya social nticye gikomeye kubera batuzana ibintu by'abasilamu kandi ntabwo turi abasilamu ntabwo twabyize ibyo nagiye mbona byoroshye nk'ukuntu ariko shosho yo yari ikomeye nyine ibintu by'abasilamu ntabwo twari tubizi umuyobozi w'ishami ry'uburezi mu karere ka Gatsibo Ali Hassan Ngamije asobanura ko abakandida bari bateganyijwe gukora ibizami bitabiriye neza abakandida bakoze neza nta bibazo byangotse kuvugana amakopi yose amaze kuva muri santre de mizano zose uko ari mirongo ine n'eshatu ziri mu karere ka Gatsibo akaba ari mu bubiko bw'akarere aho biteganyijwe ko ejo hazaba kongera kugenzura neza ayo makopi nk'uko biteganyijwe kuwa gatanu hazajya aho bizakosorerwa Mu karere ka Gatsibo amasite yakoreweho ni 43 mu gihe umubare w'abakandida bagombaga gukora ikizami ari 88,892 naho batanu muri bo ntibabashije kwitabira kubw'impamvu z'uburwayi Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo mu karere ka Kayonza ishuri rya Orpikeya ryihaye ngo intego yo kongera ikinyabupfura ngo binyuze muri kamera ziri muri kino kigo Imana irankunda Jean Paul Kera waratanye discipline yo kugenda twese no kumenyera indimi zitandukanye uyu ni umunyeshuri wo mu kigo cya Orpikeya Kayonza ikigo kimaze kuba ubukombe mu myigishirize y'u Rwanda we na bagenzi be ngo iki kigo bagikesha byinshi kuva nagira ikintu nabonye gitandukaniye n'ibindi bigo harimo uburere na discipline iri ku rwego rwo hejuru kuko abana benshi hano usanga bafite discipline y'umuco mu muco haba no mu bindi bintu bisanzwe hose duhurira nabyo hanze hano imyigire twiga neza tubaho neza ndetse opinion ya mbere muri byose enye imiterere yahunze byinshi kuko umwana urumva ikinyabupfura hano harimo amakamera
hari ibyo takora nyine kuko bavuga ati masitarangira aho ku bigo byinshi akenshi nta makamera aba arimo urumva disipulinari iri ku rwego rwo hejuru kandi umwana ufite ikinyabupfura aba ari umwana ukozwe nahaboneye ibintu byinshi amasomo twiga hari ibigo bitayatanga kandi ikindi nabonye opcare bakunda gushyigikira abanyeshuri ku mpano iyo ariyo yose waba ufite ndetse nyine n'ubumenyi bundi bagenda batanga busanzwe nk'ubu naje hano ntazi ibintu bijyanye n'ubworozi farming ahubwo nsigaye mbizi ibigo byose nizeho opcare nicyo kigo cyiza abanyeshuri bose ba opcare barabivuga ko ari ikigo cyiza bigisha neza bitanga uburere bwiza abarimu ba ngaha usanga basobanura neza si abarimu gusa ariko ni n'ababyeyi kuri twe baduhereza kunoza inama nyinshi cyane kandi zidufasha mu buzima bwacu imirire ni myiza n'imyigire byose ni byiza ikigo kitwitaho byose ni byiza abanyeshuri bo ubwabo bavuga badategwa ko ababyeyi batigishiriza muri iki kigo basigaye inyuma ahubwo ko umwana uharererwa asubira iwabo yungutse byinshi rero ababyeyi bose batarahagera ndabashishikariza ngo muze mwigishe abana banyu opcare kuko nibo bazaba gukorera byinshi cyane bakabahereza ubukire biturutse ku kigo opcare n'ubumenyi tuhakura ikigo cyacu ikintu cy'ikoranabuhanga buri mwana wese yisanga muri gahunda ya leta ya orpc one laptop per child ku buryo buri mwana wese agera ubumenyi ku ikoranabuhanga kandi nk'uko tubizi ko ikoranabuhanga ari ryo riri guteza imbere igihugu cyacu kandi nayo magana y'amajyambere nubwo uri umwana ukaba ushaka fiyuca nziza ikinyabupfura kuri rekodi zawe wakaza hano kuko ariho bizi byose unahereye mu mashuri abanza ariyo abakururira kuzana abana babo mu kigo noneho ngo kuba n'amashuri yisumbuye yaraje ngo amata yabyaye amavuta uyu ni Rutabingwa Innocent arera muri kigo cya opcare Kayonza haciye imyaka 9 iri shuri riri rya mbere mu karere ka Kayonza no mu ntara y'Iburasirazuba ku buryo ryize no kugira abana ba mbere babandi baza mu mvaho kera bagisohora abana mu mvaho 4-2 bose babaye aba mbere ku rwego rw'igihugu urumva rero ko ari ikigo gikora neza gifite amateka meza yo gukora neza kurira muri iki kigo ngo hari byinshi birinda abana bityo ikinyabupfura kikiyongera yewe no mu ishuri atarimo aho hari kamera yerekana ngo muri etide kuki harimo habura mu mwana runaka kandi ukaba wabireba wicaye mu ofisi ureba kuri kamera ureba nuko abana barimo biga ku ruhande rw'ubuyobozi bw'ishuri bahamya ko ababyeyi batarere muri iki kigo ngo bacikanwe ahubwo bashimangira ko biteguye kwakira abanyeshuri benshi ndetse no kubaha uburere n'ubumenyi bubereye u Rwanda biragarukwaho na Mfite Umukiza Gerard umuyobozi wa opcare Kayonza kondiri iri hano ni boarding biga babamo kandi dufite discipline ko tuvuze dufite kamera zireba hose mu kigo umubyeyi w'icyo namusaba ni ukugira ngo azane abana beza bazane abana tubajijure tubaha ireme ry'uburezi riri ku rwego rwo hejuru bagire discipline kandi bige indimi zose bige neza bihanitse ubundi ishuri ribanza rya opcare ryatangiye mu mwaka 2008 ari amashuri y'inshuke n'abanza kuri ubu bakaba baranatangije ayisumbuye abanyeshuri barangwa n'ikinyabupfura uburezi bufite ireme abanyeshuri bakagira indangagaciro ndetse no kuvuga indimi neza isuku byose bijyana n'imirire ibereye umwana w'umunyarwanda akaba ari ikigo gicumbikira abanyeshuri b'abakobwa ndetse n'abahungu kuva mu mwaka wa mbere w'amashuri yisumbuye kugeza mu mwaka wa gatatu mu karere ka Kayonza mu ishuri rya opcare Narimana Ntahunda Jean Paul ku bwa BTN aho umuturage witwa Nibagwire Jeanne aratabarizaho umwana we ngo arwaye akabyimba ku mutima Janvier Kamanzi abana ni impanga bombe n'abakobwa gakuru afite ubuzima bwiza ararya urabona ko ahagurukira no gukina akagenda ariko gatoya ntago ahaguruka aba yicaye aho yicaye nyine naho bisaba kuhamukura ntago afite muvoma nziza nk'iyundi mwana uyu mubyeyi yitwa Kabagwire Jeanne atuye mu murenge wa Kinyinya avuga ko yabyaye abana babiri b'impanga z'abakobwa agasobanura ko gatoya we yaje kugira ikibazo cy'akabyimba ku mutima gatuma atagira ubuzima bwiza nk'agakuru kuvuza ngo bikaba bimwe bimaze kumumaraho amafaranga nk'uko abivuga umwana wanjye yararwaye yavukiye rimwe na mugenzi we mbona nagakura nk'abandi njya kumuvuza kwa muganga ngeze Kibagabaga bambaza igihe amaze nkabakibabwira bakabona ni ikibazo
nibwo bamucishije mu cyuma basanga afite iyo kibazo cyo kabyimba kari hagati y'umutima n'igihaha bama transfer injyana ikanombe ngeze ikanombe basanga nibyo bama transfer injyana mu Buhinde mbona ubushobozi bwo mu Buhinde sinabubona cyangwa mbushobore no ndataha sanwe ushatse kubyihorera ndakomeza ndavuza bangira inama yo kwandikira minisante minisante nyandikiye inyuhereza Roi Faisal ngeze Roi Faisal bambwira ko umwana bashobora kumubaga hari abaganga b'inzobere bajya baboneka ariko bansaba amafaranga menshi mbona sinayabona bansaba 400,000 byo kumuvura n'andi mafaranga azabageretseho yo kugura imiti no kwitunga mu rwajeyo 250,000 byose hamwe bikaba 750,000 kandi ayo mafaranga akaba ngo azaba bariye kuri mituweli kuko banyica 100% byaba ari 70,000,000 n'igice akabwo bushobozi ntabwo mfite nkaba ngenda nsaba abagira neza bamfasha nkabasha kuvuza uriya mwana akagira ubuzima bwiza nk'abandi Imana yazabaho umugisha bazamfasha murenge wa Kinyinya narawandikiye mfite muri mapuro hariya bahageze bakajya bansubiza inyuma sosiyale waho turavugana arambwira ngo ningende ngi Kanombe ngo mbazanire igipapuro cyanditse hayo mafaranga ikanombe mageze bakomeza kugenda bansiragiza ngo ningende ubikora nagaboneka ndongera nsubirayo barambwira ngo tutari y'amafaranga ngo ni 15,000,000 zo kujya hanze ndabwira ndashaka icyajya Faisal barambwira ngo ningende Faisal naho bazabinkorera nuko nguko bakomeza bagenda bandindagiza numva ndi gucika intege zo kongera kusubira kujya kumuvuza ingaruka bamo nuko iyo abashije kuba yarwara nk'ikintu cya gripe cyakagira umuriro mwinshi ahita aremba nkahita nsubira kwa muganga kibagabaga bakamukira ku mwuka kugira ngo bamufashe guhumeka nubeje bundi narindi yo nagiye kuri 20 mvayo kuri 28 z'ukwezi kwa gatanu kwa muganga ndiyo jo bundi kubera mituweli nayishyuye 29,300 kubera ko buri munsi niko ngenda nishyura buri munsi uri kwa muganga niko nishyura iyo ari ku mwuka akomeza asaba ko abagira neza bamufasha bakamutera inkunga hakaboneka amafaranga yo kuvuza umwana we ubwo ikiriho nuko nabona ayo mafaranga nsabwa nkagenda nkajya kwishyura Faisal bakabaga umwana wanjye agakira nta bundi bushobozi njyewe nabona iyo amafaranga abonetse hari icyizere cy'uko yakira bamubaga ako kabyimba kakavamo agakira kuko muvoma zisanzwe arazikora kwicara sigaye yicara kurya ararya no kunywa kanywa icyabura nako kantu kamubangamira hagati y'umutima kugira ngo akure nifuza nsaba abagira neza bamfasha nuko nabona mituweli nkabona nayo mafaranga yo kujya kwishyura kwa muganga kugira ngo umwana abashe gukira kuko bakwakira ari uko ayo mafaranga yishyuwe ku kibazo cya mituweli cyo twavugishije Mukantwari Marie Sandrine umunyabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Gasharu avuga ko yazakwegera ubuyobozi bw'umudugudu bukamufasha kubona iyo mituweli ariko abaturage bajya biteranya mu nteko z'abaturage bagafasha umuntu nk'uwo ngubwo nuko wenda atigeze egera umuyobozi w'umudugudu ngo amufashe ntabwo mpamvu yazegereye kuko yaba yarazegereye kose mba nyizi kandi ntayo nzi utasabwa na yegera umuyobozi w'umudugudu amubwira ikibazo afite nawe utamuha igisubizo azazambwira uyu mubyeyi yemeza ko mu gihe amafaranga yaboneka umwana we akavuzwa yagira amagara mazima nka Gakuru ariho ahera asaba abagira neza kunyuza inkunga yabo kuri nimero ya telefone ye ngendanwa Janvier Kamanzi PTN TV umujyi wa Kigali naho umuturage witwa Mukamuganga Ernestine utuye mu kagari ka Ruhinga mu murenge wa Zaza mu karere ka Ngoma aratabaza nyuma yo guhoterwa n'ubuyobozi bumuziza ko bwamuririye inka yahawe muri Girinka ko nibamuhe n'amafaranga ahera asaba ubutabera Fujansi mubasha nkwaye ni ikibazo cy'umuturage witwa Mukamuganga Ernestine utuye mu kagari ka Ruhinga umudugudu w'umuvumu mu murenge wa Zaza mu karere ka Ngoma wahawe inka muri gahunda ya Girinka nyuma ikaza kubyara akitura nk'uko amategeko agenga gahunda bitegeka nyuma yo kwitura inka yaje gupfa ubuyobozi bw'umudugudu burayibagisha iracuruzwa ngo gusa amafaranga yose yavuyemo yajyanywe n'aba bayobozi we ntiyagira icyo ahabwa kandi inka yariye aha yarasaba kurenganurwa agahabwa indi nka cyangwa amafaranga yacurujwe iki kibazo kikaba gikomeje gutuma abayobozi bamutoteza ngo dore ko bamubuza kugira amakuru agitangaho aha yarasaba akurenganurwa muganga Ernestine umudugudu ni umuvuga ngoma akagari na Karuhinga umurenge ni uwa Zaza iyo nka ndumva barayimpaye 2012 iyo nka ndayitunga inkirabyara inka nditura yayituriye na hano ku kagari noneho nyuma yaho inka ijya kurwara irapfa imaze gupfa
umudugudu na mutekano iyo nka nibo baje barayihagarikira se ko twituye inka kabari yacu impafu tutacuze inka yacu n'ukubereke ngo wapi ngo ntaga bishoboka inka barayihagarikiye inka barayicuruza no kubukeye barongera baragaruka baracuruza izasigaye kubukeye yacurujwe mutekano maze gupfa curujwe mutekano kubona ubukeye haje umukuru umudugudu bamaze gucuruza banyuzeho ati ngo tuzabagurira inka isubira muri iyi inka turategereza ari amakaye bacururijeho barayatwaye no kugira ngo batwishurize batugurire indi yisimburiye ntabyo bigeze bakora ari kumpura ikibazo mu mudugudu bakantoteza ejo bundi umukuru w'umudugudu yateza abanyerondo abanyerondo bameneraho urugi bamaze kumenera urugi bafata umwana wanjye w'umuhungu ufite 17 abanyerondo bamukubita ukuboko ariko baravuze ngo nitwegwe abanyamafuti batuzana hano ku kagari badufite n'ibihumbi 10 badushinza ngo twakubise nk'abanyerondo kandi badusanze he mu rugo kwacu ngiye ikintu ndi kwifuza ni ukurenganurwa kuko ngenda ndahohoterwa mu mudugudu inka yanjye bakayikurikirana nanjye bakashumbusha indi cyangwa bakankurikiranira amafaranga bayigurishije bakayamba mu kumenya byinshi kuri iki kibazo n'impamvu uyu muturage Mukamuganga yambuwe uruhare ku nka ye ahubwo abayobozi b'umudugudu bakaba aribo bakira amafaranga bakayatwara ku murongo wa telefoni umuyobozi w'umurenge wa Zazamba Rushimana Ride Force akaba yavuze ko iki kibazo atarakizi ngo gusa bagiye kugikurikirana uyu muturage arenganurwa abavuga ko ntacyo umuntu agomba kubaza ibyo byo biba atari byo kuko umuturage kabone niyo wenda ibyo yaba yakoze bitemewe nabwo habaho kubimusobanurira ariko urumva niba yaramaze kwitura abantu n'ubundi agifite uburenganzira abafite uburenganzira kuri rya tungo rye we numva ku makuru muduhaye ahubwo twabikurikirana kugira ngo turebe ukuntu twafasha uwo muturage niba yaramaze kwitura koko hanyuma nabona uburenganzira kuri iyo nka ye urumva byaba ari ikibazo rero natwe tugomba gukurikirana kugira ngo turebe ukuntu tuzamufasha ni mu gihe muri murenge wa Zaza hakomeje kugaragara bimwe mu bibazo abaturage bavuga ko ubuyobozi bwanze kubakemurira aho bahera basaba kurenganurwa harimo n'abaranduriwe imyaka n'umushoramari akabasaba ko ubuyobozi bubishyuriza ariko ntibikorwe aho bakomeje gutaka inzara kuko ibyakabatunze byangirijwe Fulgence Mubashanywaya BTN TV mu kagari ka Ruhinga mu murenge wa Zaza ho mu karere ka Ngoma bana mu muhanda Karuruma habwira mvura imodoka yarenze umuhanda igwa mu rugo rw'umuturage ugusa ku bw'amahirwe nawa hasize ubuzima Ndahiro Valence Papi iyi mpanuka yabereye mu muhanda Karuruma bwira mvura ngiyi modoka rifite plaque RAC 242 M yarivuye mu nce za byumba iza mu kerekeza bwera mvura ngiza guhubirana n'ivatiri yaritwawe n'umwari wanyweye bikekwa ko ngo yari yasinze aho yararimo kwirukanka ngo n'abamotari ngo nyuma yuko yaramaze kugonga umumotari mugenzi wabo agashaka kubacika niko guhubirana n'iyi modoka izamuka ngo ayikwepera ku rupangu rw'umuturage niko kugonga urukuta ihitirwamo amacuri ku bw'amahirwe ntihagira uhatakariza ubuzima usibye ibirayi n'amakara yaritwaye byaje kubononekarira ndetse n'imodoka ikangirika mu buryo bukomeye ubwo twahageraga bamwe mu baturage babonye iby'iyi mpanuka baganiriye natwe umva uko babitangaje ugerageje ukuntu hateye abarenze umuriranzo akagera ku cyerekezo cyavuga urabona ko Imana ni kuko Imana kwakoze cyane ubu bari bayirimo bwabo bakwiye kubera mu byo by'amasengesho gusa bagasenga gusa shoferi yaraturutse hepfo Karuruma araza abisikana n'indi vatiri yariturutse ruguru yisunze igipangu hepfo asa nk'uwegamaho azi ko igipangu gikomeye ahita ahiremamo hasi rero ako bose babashije kurokoka nta n'umwe wigeze gupfa urabibona ko yahise yikubita igipangu kinjira impanuka nyinshi ziba kubera yuko haracuritse cyane haramanuka bivuze ko noneho kuba hamanuka cyane bakayobongeramo amadodani nk'abashinzwe iby'imihanda bagira ikintu badufashamo kuko buri gihe haba impanuka ubushize habaye ya Yutongo gusa turashimana ko nta bantu bigeze bapfa cyangwa se ngo bangike ariko nayo yari ikabije urebye abashoferi barirara cyane mu kwirara kwabo bakaryoherwa n'umuhanda ariko bajye bibuka ko ubuzima iyo buri kujya habe butaryoha izi mpanuka zibera muri uyu muhanda ikintu kizitera bashyizemo tiyodani
yagigabanya umuvuduko ugasanga impanuka zibaye nkeye. Abashoferi barirara kubera umuhanda mushya hanyuma bakagenda birukanka batagabanya umuvuduko. Ku ruhande rwa nyiri iyi modoka ya Ruci ya Rumira avuga ko nta kintu yavuga nyuma y'imodoka ye yononekaye ngo kubera yuko nawe ubwe agifite igihunga. Bakunzi bake Emmanuel umuturage wagongeye igipangu ndetse n'inzu ye ikahononekarira avuga ko yashimye Imana kuba nta muturage watakarije ubuzima ngo dore ko nabo mu muryango we yari yaramaze kubimura muri iyi nzu yari asanzwe atuyemo ahubwo akaba yari afite impungenge z'uko imodoka yatinze gukurwaho. Accident yabaye nta muntu uhari twese nta n'umwe wari uhari gusa abakozi bambwiye yuko yaguye imodoka yayiguye hejuru saa yine z'ijoro. Kubw'amahirwe bari bayirimo bose bavuyemo ntacyo babaye no mu nzu nta kibazo bagize. Impungenge zisigaye ni uko ikiri hejuru y'inzu kandi babyumva uburemere bwayo nabwo bushobora kuyiteza ibibazo. Ibyangiritse bizasaba kureba abubatsi bakambwira agaciro bifite naho impungenge afite ni uko iguma hejuru yayo niko ikomeza kuyonona. Munyagira n'impungenge imodoka iba itwawe na mazutu cyangwa esanse umuntu ashobora kuhaca agakubitamo ikibiriti n'inziga nshya. Bumva ko ibintu byabaye saa yine z'ijoro ikabigejeje aya masaha hafi saa tanu itaravaho nazo n'izindi mpungenge. Ku isaha ine n'iminota 20 nibwo haje kugera imodoka yabuhariwe mu guterura ikuramo ino modoka ariko nabyo biza kugorana kuko hari igihe iteruraga yagera hejuru ikamba rigacika ikongera igasubira aho yari yashinze ubwa mbere. Kubw'amahirwe iyi modoka yaje gukurwamo mu gihe hari hagikomeje gushakwa imyirondoro y'uwari utwaye ivatiri bikekwa ko yari yasinze dore kuko twageraga twasanze polisi yo yari yamaze kuyitwara hagikomeje gushakishwa uwari uyitwaye. Aya makuru y'iyi mpanuka yaje kongera gushimangirwa n'umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda SSP Irere Irene aho yagize ati ni Toyota Corolla yamanukaga iva ibwira mvura mfite plaque RAC 523 ga yari itwaye n'umuntu tutahise tumenya kubera yuko yahitaye aho ngaho arigendera. Ubu rero yamanukaga agana Karuruma ageze aho ngaho tuvuze ati umuhanda we agonga pick up ifite RAC 242M yari itwaye n'uwitwa Munyemana Alex. Akimara kumugonga uyu wari utwaye pick up yataye umuhanda agonga igipangu cy'uwitwa Bakunzi bake Emmanuel kirangirika n'ibinyabiziga birumvikana ko byangiritse. Impamvu zishobora kuba zateye uriya mushoferi wa Toyota Corolla kugonga iriya pick up ziracyari mu iperereza kubera yuko nyir'ubwite ntabwo yahise aboneka ashobora kuba ari umuswa cyangwa se adafite driving license cyangwa se yanyoye ibyo byose biba biri mu iperereza ni nayo mpamvu polisi iba yahageze kugira ngo ipime hanyuma inakurikirane uwo nguwo ushobora kuba yatorotse. Aha kandi yaboneho gutanga ubutumwa ku bakoresha uyu muhanda Karuruma Bwera Mvura aho abaturage basaba ko wakabaye ushyirwamo dodani atangaza ko abatwara ibinyabiziga babashije kubahiriza amategeko y'umuhanda ndetse no kuringaniza umuvuduko w'ikinyabiziga byaba kimwe mu byagabanya impanuka aho kugira ngo hashyirwemo abapolisi bahoraho cyangwa se kongeramo utugabanyamuvuduko. BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valens Papi. Umuturage utuye mu murenge wa Niboyi ngo aratabaza nyuma yo gukurwa aho yakoreraga mu buryo butamushimishije ngo ndetse n'ibyo acuruzaga bikaza kuhangirikira. Jeremy Iradukunda. Uyu muturage yitwa Sekamana Emmanuel atuye mu murenge wa Niboyi mu kagari ka Niboyi ari naho yacururizaga kuri kontineri iherereye muri aka kagari. Avuga ko yaje gutungurwa ku gicamunsi cyo kuri uyu wa kabiri ubwo umuhesha w'inkiko yazanaga na nyiri iyi kontineri uyu Sekamana akodeshaho ibicuruzwa bye yacururizaga muri iyi kontineri byose bagahita babisohora bagahita babishyira hanze kugeza saa mbiri z'ijoro ibi bicuruzwa byo byari bitarava hanze. Akavuga ko ngo akomeje kuharenganira mu gitondo byabansohoye nahaje umubisiye w'akagari haje umwisiye na gitifu w'akagari n'irondo n'abaturage baraza ngo byuko ngo uhite uvamo ntaze nise bigenze bite tivamo nuko mvamo
ndiyoroshya ndandika amasezerano ndayasinya ko mvuyemo n'abandi mvuse ko iki kitumye mvuyemo ndishyura mfite amasezerano yo y'ubukode bw'iyi kontineri mfite nishyura irondo nishyura umutekano nishyura ibishingwe nishyura n'ubukode kugishye ubukode bwanjye mbwishyura ku itariki eshatu za buri kwezi nabwishyura nshyira ku itariki 18 baransohoye ubukode mbusizemo ibintu biraya ahangaha sinduwi no muri akagarika Rakarika ni boi numere njwa ni boi usinzi je kura ranga changu simbisike ni je ndere nubundi ni bjes. Mambo ambere imanze ba mgi e ba namge ngo chini kontineri ya ba na njibu tsa kumfita njama sezerano ya ba gomba kuanza kukuri chiza ba tayiba hiri za tukiwa zinze gozo kagari zinze gozo kagari za rizaj ndazi soba ndani njema fita masezerano manze mo yarev hariu ni chito ndere ku ane tsako ni ba ngome je kuishura kujie ha chibazo tuzajiran fitena ndi naguze na hanga avuga ngo urabanza wishyura amezi ane narishyuye 1360 yose ndayasize nayo ubukode bw'ukwezi ndabusize ubwa mbere mbonye umuntu uca ipatante itangwa na Rwanda Revenue ya kampani ayicaye kubera yuko ngo byose bigomba gusohoka akomeza yifuza ko ubuyobozi bw'ibanze bwa mutabara ngo dore ko ibi byanamuteye igihombo akanye ikintu nakifuza nuko nimba ari giye ukora ibi ngibi nzi ko ndi umuntu ukiri muto cyase kuri cyane imibereho y'igihugu buri munsi nuko bakurikirana inzego z'ibanze yanze kunsinyira yuko ari bubitanze nta rukiko yakurikije nta mwanzuro umuhisiye n'umuturage muri rusange nimba bashobora gufata icyemezo bagasohora ibintu n'ibi inzego z'ibanze zirebera cyaba ari ikibazo numvaga ngiye umuhisiye w'urukiko umuhisiye cyangwa se umuhesha w'inkiko w'umwuga akurikiza ikintu cyaturutse mu rukiko uwanyirigira Adelphine ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Niboyi avuga ko ngo uyu mugabo yari yarahawe priyave mu kwa gatanu gusa akanangira akanga kuvamo bityo akitabaza umuhesha w'inkiko ariyo mpamvu ngo hafashwe uyu mwanzuro yakodesheje inzu n'umudamu bita Françoise igihe kigeze amuha priyave kugira ngo atunganye aho hantu kuko iyo kontineri ubuyobozi bw'umurenge nibwo bwamusabye ko igomba kuhafukira kontineri y'umuturage yavugaga ko ngo azayibaho kugeza imyaka 10 tubamuze twereke iyo kontra ufitanye n'uwo muturage yuko uzava imyaka 10 irangiye ntayafite atubwira ibindi ngo by'ibihumbi 800 ngo by'iseta yaguze ati so wabiguze nande tene n'uwitwa Simba Simba se n'uwahe ati Simba n'uwakoreragamo hano mbere ngiye nk'umuyobozi nahagaze aho ngaho nk'umuyobozi mpagarara nk'umukozi wa leta umuhesha w'inkiko asohora ibintu bihabwa nyirabyo uyu muturage yari amaze imyaka igera kuri 3 akodesha iyi kontineri gusa ariko nanone ngo impamvu yatumye uyu nyiri kontineri akuramo uyu muturage ngo ni uko ubuyobozi bw'umurenge wa Niboyi bwasabye nyiri iyi kontineri ngo kuba yayihakura kugira ngo habe hakurwa isuku ngo dore ko iyi kontineri ngo igende hatera umwanda ngende Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali Akuri ashaka atakomereze mu karere ka Ruhango mu murenge wa Byimana aho umugabo witwa Gahagenimana Vincent w'imyaka 30 y'amavuko yatemiye abantu batatu barimo nyirabukwe umugore we ndetse na muramu we aho nawe yahise yiyahura Mahoro Samson Igihe umaze gutema abantu umuntu amuhaye imirimo yanjye yose umutungo wanjye yose ibiki byanjye byose arangije no kwibanuka aya mugoroka amupfa agira ati ndamukunda cyane nubwo nupfuye nzambwire ko mukunda ndashaka kumwica tukajyana ntabwo ari ubu ndi muzima ariko nubwo ngiye gupfa ndapfuye nubwo musize azabeho azi neza ko yamukiye umutima wanjye namukunda iri ni ijuru ry'umugabo uri mu kigero cy'imyaka 30 karere ka Ruhango ahagana saa 3:45 za ninjoro uyu mugabo yagiye mu murenge wa Byimana mu kagari ka Musenyi maze atema abantu bagera kuri batatu barimo umugore we nyirabukwe ndetse na muramu we abatemesha umuhoro ku buryo bukabije cyane abaturage ngo bumvise akaruru maze bagerageza gutabara ariko bakihagera uyu mugabo witwa Vincent ngo baje kumubura nyamara ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane ku rugaga rwa WhatsApp ngo haje kumvikana ijwi
ivugiye ku giti cye yuko ngo amaze gutema abantu ndetse ngo batemeye ku musozi wa Shyaruheshyi. Inzego zitandukanye n'ubuzi bw'akarere ka Ruhango gihutiye gushakisha uyu mugabo ahagana saa tatu za mu gitondo, nibwo yaje kugaragara ku uyu musozi wa Shyaruheshyi ariko umunara ho bikekwa ko ngo yaba yiyahuye. Ntandaro yo kugira ngo uyu mugabo witwa Vise uri mu kigero cy'imyaka 30 ajye gutema umugore we na nyirabukwe ndetse na muramu we, ngo byaturutse ku makimbirane yari amaze igihe kirekire yarafitanye n'umugore we, dore ko n'umugore ngo yari amaze igihe kinini yarahukanye. Ibyatumye umugabo atera urugo rwo kwa sebukwe maze agatema umugore we, nyirabukwe ndetse na muramu we. Ibabaje y'umusore wa temaguye imiryango ye ni ibintu by'amakimbirane ngo yarari hagati yabo mu miryango, nicyo ngo yabaho cyaje kurangira uwo muntu wakoze amabara nyine yiyahuriye muri uriya munara wa hariya haruguru mwabonye. Ariko ngo azamutse hejuru mu munara arangije ngo amasimukombe yari afite yizirika imipira mu maso no mu mutwe. Atemaguye abantu batatu arimo nyirabukwe n'umugore we na muramu we, ngo bakomeze cyane. Yatembye ku gikanu ku maboko yaje cyane. Ibi byatumye umunyamakuru wa BTN TV ajya kuri uyu musozi wa Shyaruheshyi, maze akihagera abona bimwe mu bimenyetso bigaragaza ko uyu mugabo ashobora kuba yiyahuriye kuri uyu munara, dore ko bubikekwa ko ngo yaba yuriye uyu munara hejuru maze akipfuka ibitambaro mu maso maze akaza kwiyahura agahita ahasiga ubuzima, nk'uko bamwe mu baturage baturanye n'uyu musozi babibwiye BTN TV. Bamushaka bahamagara abayobozi barabona bashakisha baca impande barebe ko babona umuntu ugiye gutashya mu ishyamba mu gitondo zindutse asanga intambwe igaramye hari hariya ku munara wari MTN sinzi yuriye yarangije arima yikubita hasi yarabitangaje mu byo byose yarafite kuko afite na tace na telefone ya tace se yabivuze mu isi azakora akantu k'abantu batatu ako yakoze nyine kukwica nyirabukwe na mugore na muramu ubundi ngo yahise asubira aho yagiye kuba atwika kuko atwika hasi sinzi agiye iwabo nyine yumva ko ngo yagiye mu muhango yabuze ejo agiye arawucyarisha batega umutaro arongera arataza yitwaje umuntu agiye gutemagura abo bantu. Umuyobozi w'akarere ka Ruhango Habarurema Valensi ku murongo wa telefone agana BTN TV avuga ko abakomerekejwe cyane n'uyu mugabo bahise bihutira kubageza ku bitaro bikuru bya Kabgayi, kuri ubu ngo akomeje kugenda bitabwaho n'abaganga. Aho yakomerekereje abantu nyuma abantu bihutirwa kujyanwa kwa muganga ndetse nanakubwira ko ubu ngubu barimo boroherwa. Yego. Uko ari batatu barimo baroroherwa, umugore we, nyirabukwe na murumuna w'umugore we barimo baroroherwa. Hanyuma we abantu bamukurikiranye bamushakisha basanga yamaze kwiyahura. Ubwo ni uko nguko yabitekereje, ariko icyo twishimira ni uko icya mbere abo yari ashatse kubuza ubuzima bo baracyariho. Nyuma nawe turamugaya ko yafashe icyo cyemezo kitari cyiza, cyaba icya mbere cyaba n'icya kabiri cyo kwiyahura kwe. Uyu mugabo ukekwaho gutema umugore we agatema nyirabukwe ndetse na muramu we, abaturage ndetse n'inzego z'ubuyobozi bavuga ko nk'intandaro yo kugira ngo akore ibi yaba byaraturutse ku makimbirane uyu mugabo yari asanzwe afitanye n'umugore we, dore ko uyu mugore yari amaze igihe kinini yarahukanye. Iyi BTN TV Ngendi Mahoro Samsoni, aha ndi hejuru cyane ndi ku musozi wa Shyaruheshyi ndi hafi uyu munara yaho umugabo ukekwaho kurira uyu munara maze akikubita hasi akiyahura bikarangira hasize ubuzima. Ndi mu murenge wa Byimana mu karere ka Ruhango ndi mu ntara y'Amajyepfo. Aho umukecuru witwa Kankunde Catherine arasaba kurenganurwa n'inzego zitandukanye ngo nyuma yo kwirukanwa ku buyobozi bwa kampani yatangije ubu akaba ari kwishyuzwa miliyoni zisaga icumi z'amafaranga y'u Rwanda. Ibarishimuwe bihoki Kevin Christian. Kankundiye Catherine utuye mu murenge wa Ngambo mu karere ka Kamonyi atangaza ko intandaro y'ibi byose byabaye amafaranga bafashe asaga miliyoni 10 ngo bayakoreshe muri kompanyi y'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro yaramaze gufunguza. Hari uwitwa Boas yari afite ikipe ayobora kuri ayo mafaranga akayasinyira nkayamuha akayasinyira agahemba abakozi. Hari uwitwa Rushigajiki Edouard
akomeza avuga kwa babarimo Bowazi Munyakimenyi Rushigajiki Edouard Havugimana Auguste Habyarimana na Kayishema Aimable nyuma yo gufata aya mafaranga akarangira babifashijwemo n'umushoramari witwa Macumu ufite kompanyi yitwa Macevu washakaga gukorana n'iyi kompanyi ya Kotuka ariko afite amanyanga bakamuhakanira bahise bajyana uyu mubyeyi mu nkiko bamurega kuba kompanyi yarigize iyo umuryango akayiyoborana n'umukobwa we ndetse n'umukwe we aho urukiko rw'ubucuruzi rwaje kwemeza ko uyu mubyeyi ava ku mwanya ubuyobozi n'abandi bayoboranaga hagatorwa indi komite we akaguma ari umunyamuryango gusa akavuga ko nyuma yo gutorwa kwa komite nshya yarigizwe n'abamushoye mu nkiko ubu nta rengero rya kompanyi bazi dore ko ibirombe yagombaga gukoreramo ubu harimo indi kompanyi yitwa Komeka batagira kunshora inkiko njyewe narabyemeye kuko bavugaga yuko ngo batanshaka mu buyobozi ndavuga nti ntacyo ariko noneho nanjye nzajye mu kazi nkore nanjye niteze imbere nyuma y'ukuvuyeho nta yindi komite yatowe yaratowe yarigezwe na Kayishema na Bowazi Munyakimenyi na Rushigajiki Edouard amakuru ya kampanye dufite ntayo uretse ko tubona Komeka ariyo iri mu kwakorera uyu mukecuru avuga ko ubahangayikijwe no kuba arimo kwakwa amafaranga angana na miliyoni 10,400,000 wenyine nyamara yaragiye mu bikorwa bya kompanyi agasaba ubuyobozi kumufasha abari aya mafaranga bakayagaruzwa ndetse bakanagereza n'iyi kompanyi kuko avuga ko iki kibazo nta watakigejeje we n'umugabo we Matabaru Pascal bagasaba ko akarere kabafasha bakarenganurwa navugishije perezida wa Repubulika mwa na kuri WhatsApp ndamwandikira ndavuga nti ndashaka ko nyakubaha president wa Repubulika undenganura ku karengane nagize transparency narayandikiye kumuvunye nagiyeyo muri presidency nagiye inshuro eshatu nandikira Kagame nandikiye Jeannette Kagame kubera yuko ateza imbere abategarugori ndamubwira nti nandenganura noneho bagahamagara akarere bakavuga bati uyu mubyeyi ko afite ibyangombwa bye nka warutsinga uyu mubyeyi nuko bazana abo bantu abanyamuryango bakaza bagasobanura aho Kotuke irimo gukorera noneho rero n'ayo mafaranga bakayatanga bakayishyura kubera ko bayasinyiye barangiza bakajya kundega ibintu bidafite umurongo ntibandize amafaranga ntibandize yuko nayariye ahubwo ngo bandize yuko ngo nayoboye ngo mu bantu dufitanye amasano cyangwa ubuyobozi kugira ngo barengane umubyeyi aho bantu babaze kampanyi aho yagiye kandi ari bayisigaranye niyo misaruro bakoragamo aho bayishyiraga Rushigajiki Edouard wari muri komite nshya yayoboye iyi kompanyi nyuma y'uko uyu mukecuru yirukanywemo yabwiye BTN TV ku murongo wa telefone ko aya mafaranga miliyoni zisaga icumi atayazi ndetse ko nyuma yo kwirukanwa k'uyu mubyeyi kompanyi yahisigwa izo miliyoni icumi ntabwo uzizi reka ntabwo uzizi ntabwo uzizi rwose nyuma yabwo satuye mu bikabo wasi Ni yo tumaze gutaha umuntu witwa Bowazi Munyakimenyi. Ntabwo byakunze. Twese duhagarara gutyo. Kandi kampanyi yahise isenyuka. Twagerageje kuvugana na Ndangizi John wagurije iyi kompanyi aya mafaranga ntibyadukundira ndetse yewe na Bowazi wayoboye iyi kompanyi abo mu muryango we batwimye telefone ngendanwa ngo kubw'umutekano we kuko ubu asigaye atuye mu mujyi wa Kigali gusa umuyobozi w'akarere ka Kamonyi wunyirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu niyungira uziyeriye bwe BTN TV ko yiteguye kwakira uyu mubyeyi bagakurikirana ikibazo cye munyohereze azaze ku karere abaze vice mayor kitwe cyo tuzakora nuko tuzamara kureba tumenya n'abo bantu ko bagihari tuzamanuke tumusange yopfo wari n'abo bantu batumiwe tugirane inama nabo tumenye ukuri kw'ibiri kuva kugira ngo tumenye ese izo miliyoni wazitanze ninde banke n'abantu se bazihawe bazihaye ngo bigende bite ese kampani yazimiriye he kugira ngo ibyo birombe bitangire bijyemo Komeka tumenye izo manevure buriya ahantu biba byarapfiriye nabo baturage kandi tuzabaganiriza munyoherereze ariko ibyo tujya duhura nabyo bigakemuka naze tuzamenya abamurenganya ni bande
Nyuma yaha tukaba twabahuje ku murongo wa telefone bahana gahunda y'umunsi wejo bakamutega amatwi iki kibazo kigahabwa umurongo ibarusha imwe biwiki Kevin Christian BTN TV mu karere ka Kamonyiho mu majyepfo y'u Rwanda. Umurenge wa Jabana mu karere ka Gasabo habereye impanuka abagera ku 9 barakomereka. Ni inkuru ya Remi Ngabonziza mu ijwi rya Ndahiro Florence Papi. Mu kugaruka igeze hano tubona iriteruye ahita yibirendura nta yindi modoka yobisikanye twebira ducanze nimba ari umuzimu hari ubu no gushaka abanyamasengesho bagakora umuzimu hano iyo myaka igashira hano. Iyi mpanuka yabaye ku gicamunsi cyo kuri uyu wa gatatu mu muhanda Jabana Gitenga aho imodoka ya Daihatsu yari ifite plaque RAF 260A yari ivuye gupakurura amakara mu Gitenga yagera hazwi nko ku mugezi wa Kibahima ikarenga umuhanda ikabirinduka hepfo yawo. Abagera muri 7 bari bari muri iyi modoka bose bakomeretse mu buryo bworoheje ubundi yahita hakorwa ubutabazi bwihuse. Ubwo twahageraga bamwe mu baturage babonye iby'iyi mpanuka bagize bati imodoka yajyanye amakara maze kujyana amakara nuko ihindukiye twebwe naende hano ruguru mu gasantere ngiye kumva numva imodoka iri kwibarangura nibwo byo nayegiye guhamba byihoreye itanza kureba nsanga ari bamwe ishikamiye umwe twajyagije twegura imodoka tumwigize inyuma abandi bo bari yari yabarenze ariko yagiye ibabwira bamwe n'abandi. Hari umuntu wapfuye muri iyi mpanuka? Muri iyi mpanuka ibajyanye n'abapfuye. Oya ntabwo bapfuye ngo bakomeretse bikabije. Harimo uwakomeretse hano ikintu gice cy'izosi n'ivi ukabona ko akaguru nyine kamugaye cyane ariko ntabwo bapfuye kereka bagize ikindi kibazo bageze kwa muganga. Turatekereza ko yaba ari uyu muhanda wenda yafatiye nk'ibinogo hanyuma imodoka ikahita ibirinduka. Yarivuye gupakurura amakara nta n'indi modoka yari iri mu muhanda yari iri yonyine. Abaturage bashyize amajwi ejuru bashimangira ko muri uyu muhanda by'umwihariko muri kano gace kahazwi nko ku mugezi wa Kibahima ngo hari umuzimu uteza imodoka impanuka nk'izi ngo dore ko hari indi iherutse kuhabirinduka. Ko hariya hari hazima hakaba nta muri yaguye ngo inyerere ihagwe tuburigushijwe n'iki twajyanywe n'abazimu ati kuko nta nubwo ari ubwa mbere ntabwo ari iya mbere ngo ihaguye ubanza ari iya kabiri ngo ihaguye. Baho impanuka ziterwa n'abadayimoni gute none se nawe uri umunyamakuru ugenda ahantu henshi hari aho njya numva ngo ni mu cya kabiri niba ari za Butare niba ari za Gitarama ahantu ngo habaga ngo umukobwa mwiza bahageraga bose abantu imodoka zarahagwaga kandi ari imihanda myiza nahanda rero ntiwahamya ko nta muzimu hari cyangwa nta uhari nta modoka ari hano usanga ko utahantu hameze aho gucya simuti kago hari wowe ntabwo uhita umuzimu kuko hari umuzimu umuzimu abazimu ntibaba hose yari ifite amakara igergereye mu kugaruka igarutse nta makara usibye kari agace k'agafuka kari hari mu kugaruka igeze hano tubona iriteruye ahita yibirendura nta yindi modoka yobisikanye twebira ducanze nimba ari umuzimu uhari ubu no gushaka abanyamasengesho bagakora umuzimu hano iyo myaka igashira hano hari n'uwahasimbutse hano ageze hariya nahita avunika amaguru ari umugenzi yigendera urumva ko hari ibibazo urumva umuzimu uri ahangaha uteye ubwoba birakaze ngo ni uguhamagara abanyamasengesho bakabikora neza rwose. Umushoferi wari utwaye iyi modoka ya Daihatsu waganiriye natwe yashimangiye ko yari avuye gupakurura amakara ngo akaza kumva imodoka ye yagisereye yajya kureba ikibiteye imodoka igahita irenga umuhanda. Ubwo impanuka ngeze hano mu kugera hano wepye kariya kanogo ka hariya agisirateri yanjye yibigize ikibazo ikwamirayo ikwamiyeyo rero igihe ngiye kureba ikibazo yaba yarigize imodoka ibirenze umuhanda. Mbese nanjye bimbereye urujijo ntabwo nzi ngo bigenze bite shidutse numva imodoka yarenze umuhanda. Umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda SSP Irere Irene ku murongo wa telefone yadutangarije ko bagikomeje gukora iperereza ku cyaba cyateye impanuka ngo ariko bakeka ko byaba byavuye ku burangare bw'uwari utwaye iyi modoka. Yari mu muhanda w'itaka naho ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Jabana akagari ka Kabuye mu mudugudu wa Rugarama
yari itwaye abantu barenze kuri shoferi yari itwaye abandi bantu 9 ariko imodoka yari ifite ubwishingizi bw'abo bantu uyu rero wari uyitwaye witwa Iruta Byose Obedi yakoze manoeuvre cyangwa se manovers nabi kubera ko n'umuhanda urimo ibinogo agomba kuba yakwepaga ikinogo nyuma arabure arenga umuhanda agwepfo imodoka iragira iragira harimo bakomeretse rero umwe yakomeretse ku buryo bukomeye abandi 8 nibo bakomeretse ku buryo bworoheje abakomeretse bamwe bajyanywe ku bitaro bya Nyarugenge abakomeretse cyane ajyanwa CHUK gusa abaturage bavuga ko hanini impanuka nk'izi muri uyu muhanda zinaterwa n'ikibazo cy'umuhanda mubi wangiritse bagasaba ko ubuyobozi bw'umurenge wa Jabana bwakora iyo bwabaga hakaba hakorwa umuganda wihariye wo gusiba ibinogo biri muri uyu muhanda ngo dore ko imodoka zihatwara ibikoresho by'ubwubatsi bitandukanye birimo amatafari umucanga n'izi zihagemura amakara n'ibindi bitandukanye za kumusoro bityo bakaba bawifashisha mu gutunganya uyu muhanda Ni nkuru ya Remi Ngabo nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali dukomeze n'amakuru yacu tuyakomereze kundi mu nyamahirwe watsindiye televiziyo aho umubyeyi witwa Mukakalisa Josephine utuye mu karere ka Muhanga mu murenge wa Shyogwe yashyikirijwe televiziyo yatsindiye muri promotion atangaza ko rero nejejwe nabyo kandi iyo atagiraga televiziyo bakaba yayibonye ku mafaranga 500 gusa agatangaza ko televiziyo yayisangaga rero mu baturanyi aho rero ashimira ubuyobozi bwa Ahupa Business Network bwabashije gushyiraho iyi gahunda reka dukomeze n'amakuru yacu tuyakomereze ku bibazo by'amakimbirane mu karere ka Kamonyi aterwa n'imitungo bikomeje gufata indi ntera nyuma y'aho umugore n'umugabo babyutse batongana ngo bapfa imitungo Jeremy Iradukunda Iyi mirwano yahuje Kangabe Meri na Niyonkunda Vedaste aba basezeranye imbere y'amategeko batuye mu murenge wa Runda mu kagari ka Ruyenzi mu mudugudu wa Rugazi iyi mirwano ijya kuba ngo byatewe n'amakimbirane aturuka ku mitungo uyu muryango ngo waje kwaka gatanya ndetse urukiko rutegeka ko ngo imitungo bafite ngo bazayigabana 50% Gusanga uyu mugabo niyo nkunda Vedaste yaje gufata bumwe mu butaka bari bafite ngo akagenda bugurisha nyamara bukiri mu nkiko ibyo byateye uyu mujinya uyu Kangabe Meri ngo akazana inyundo bumwe mu butaka uyu mugabo yaramaze kugurisha ndetse barazamuyemo korutire ngo agatangira kuyisenya amakimbirane yasatangira ubwo kuko uyu mugabo yaje aje kwaka inyundo uyu mugore bityo bagahita bacakirana bakarwana induru zikavuga kuri uyu musozi Hako suribi abayobozi bari he se bakaba abayobozi bari he baba bantu ko bazica cyamarana Yesu uyu mubyeyi Kangabe Meri abigarukaho muri ubu buryo nongeye nkora ikintu gisa nko kuba kongera kubazamura njya gusenya hariye ngiye gusenya niyo nkunda araje yarantuyemo hariye nkijijwe n'umwana wanjye w'umuhererezi nguyu habere intambara ikomeye n'ubundi niyo nkunda kubwe yari kunyiciraho ngabo makimbirane yabyukiye hano yaturutse ku butaka giye Kangabe Meri Providence sangiye na niyo nkunda Vedaste umugabo wanjye w'isezerano kwasezeranye ivanga mutungo rusange ubwo butaka bukaba butubaruyeho 100% niho haturutse amakimbirane kuko niyo nkunda Vedaste afata ubwo butaka akagenda bugurishaho ntabizi kandi ubwo butaka bukaba buriho buburanwa urubanza rukaba rugeze Nyanza rukaba tuzaruburana mu mizi ku 8 z'ukwa mbere 2024 Niyonkunda Vedaste nawe agaruka ku cyateye aya makimbirane yatumye arwana n'umugore we bakaza gukizwa n'umuhungu wabo n'umudamu yaraje
ko ntitukibana baduhaye divorce muri 2018 abayobozi bahageze barambwira tejo saa 2 tuzahagera twumva icyo kibazo ufite saa 2 batarahagera ati ubwo bansuzuge kuba saa 2 batarahagera kandi twaravuganye saa 2 ati kuva saa 2 zigeze batarahagera ubwo bansuzuguye ati inzego nazo ntizikora neza yatangira asenya asenye ndamubaza se kurimo gusenya inzego ko zishobora gura n'akandi kazi ko atari zishinzwe yenyine urasenya kubera iki ndi mubuza gusenya ubwafasha akabo kabarandumye zikunduma ndahunga anyirukana anyirukankana n'inyundo yasenyeshaga antera mabuye. Uyu mudamu avuga ko ikimubabaza ari uko akomeje kubaho nabi nyamara afite abana bagera muri 4 atunze wenyine ngo uyu mugabo yigaramiye ahubwo ubu butaka akaba akomeje kubugurisha nyamara ubuyobozi burebera ikindi kandi ngo ubu butaka bukaba bukiri mu nkiko ariho ahera asaba ngo kuba yarenganurwa ko ntagumya kurengana muri ubu buryo narenganurwa mu gihe ubutaka bwacu bukiri mu manza niyo nkunda Vedaste kuko areganwa nanjye atagombye kugurishwa kwifuza ko kandi inyandiko ya Moyize yahawe na niyo nkunda ko nayo ingaragarizwa akomeza navuga ko ngo ubuyobozi butagize icyo bukora bitewe n'amakimbirane afitanye n'umugabo we ngo ahangaha rwose ngo hari gututumba urupfu ngo bazagaruka ngo baje kubashyingura niyo mpamvu ntabaza kuko urupfu ruriho rututumba hagati ya Kangabe Marie Providence na niyo nkunda urupfu ruratutumba nimushobora igihugu gihaguruke kize kire bibazo biri hano kurenganwa kwanjye. BTN TV yagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Kamonyi ngo babaze iby'iki kibazo ndetse n'icyo batekereza kuri aya makimbirane ari hagati y'umuryango gusa n'ibyadukundira. Uyu mudamu avuga ko abayeho nabi bitewe n'uko ngo akomeza kugenda siragizwa n'ubuyobozi ngo dore ko uyu mugabo iyafashe umwe mu butaka akabugurisha akegera ubuyobozi bw'uyu murenge warunda ngo bibe bwamufasha ngo nta kintu na kimwe ngo bajye bamufasha ibingibi ari nabyo byatumye ngo yegura inyundo akajya gusenya ahangaha hari hamaze kubakwa. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda. Naho abatuye mu murenge wa Nyarugenge mudugudu wa Muganza bakomeje kuvuga ko inzoga zitemewe zikomeje guteza urugomo muri ako gace. Hami Ingabo Nziza. Ni abaturage batuye mu karere ka Nyarugenge ho mu murenge wa Kigali mu kagari ka Kigali mu mudugudu wa Muganza bakomeje kuvuga ko inzoga zitemewe zizwi nk'inkorano zikomeje guteza umutekano muke muri aka gace. None zitamera nabi sinywa inzoga ariko abazinywa n'ubwo uko nyine zihari nyine nizo zitera urugomo gikwangari wenda bagihaye akato kimanije kugabana ariko abazinywa numva yuko ngo hagezweho inzoga zadunda ubwonko ubwo nta kindi nge nareza kubera uko inzoga zipfundikiye ngo bagurishe 300 ngo nizo bari gucuruza kandi ngo zo ziremewe ni bwo twumva batubwiye ko zemewe mubona zungabonye umutekano se nazo uyu urebye nazo urebye abantu bazinywa nyine ni babasinzi ni babandi bamayibobo ni bo banywa ziranzoga nyine aho byumva bakomeza bagaragaza ko inzego zibanze zananiwe kuba zaca izi nzoga bagasaba ko hakagombye kubagira igikorwa n'inzego ziri hejuru kugira ngo izi nzoga zishobore kuba zacibwa ubuyobozi bw'inaha ngaha bubishyiramo intege ariko intege zabo ziba nkeya ahubwo keretse bitabaje izindi nzego zo hejuru ahavuzwe inzoga hose bakahashyira icyuho zigacika na ubundi urugomo rw'inaha ngaha ntabwo ruzacika inzoga zitahavuga bibaye byiza rero ziranzoga nazo zabudomo burabyo bwa 200 bwa 300 nabwo babuciye bakumunda kazagenda akamucupa rimwe ariko akamucupa Ibi kandi bikomeza bishimangirwa n'umuyobozi w'uyu mudugudu nawe akagaragaza ko ntacyo batakoze kugira ngo izi nzoga bashobore kuba bazica ariko byabananiye akaba ariho ahera asaba ko inzego ziba ari hejuru zakagombye kuba zagira icyo zikora kugira ngo izi nzoga zishobore kuba zakurwa ku masoko kuko hari utundi tuyoga turi gucuruzwa dufite ubukana burenze ubw'igikwangari ni ukuvuga ngo ni utuyoga twatwita ngo niba ari surudwire ntabwo ntunywa ni ukutubona gutyo turatandukanye dukorwa n'inganda zitandukanye
cyo rero mwadufasha nabwo kuko nta buziranenge natwo mbona dufite ikigo kibishinzwe cyakurikirana bakazajya hakorwa ibishoboka byose kugira ngo hacuruzwe ibinyobwa bijuje ubuziranenge abaturage bazimwe bahungabanya umutekano umva rwose mu byukuri na ubwenge buba buri ku gihe batubwenge ugasanga nibyo byibyo nk'ibi mureba kuri uyu mwana nyine ikibazo cy'inzoga zitemewe si kigaragaye muri uyu murenge wa Kigali gusa dore ko no mu bindi bice by'igihugu naho akomeje kugenda hagaragara ikibazo cy'ubusinzi bukabije buterwa n'izi nzoga ziba zitemewe gusa ibi bikaba bivugwa ariko ntihagire igikorwa n'inzego zibishinzwe kugira ngo izi nzoga zishobore kuba zakurwa ku isoko Remi Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kigali Mwisimwe mukurikira makuru ya BTN TV nshimira cyane Ive Iradukunda uri kumfasha ku buhanga bw'ibyuma naho ngiye ndi Marie Parne yo nkuru mukomeze kunongerwa n'iganiro byose BTN TV iba yabateguriye